Mubonye iki? Ni iki mubonye? Bad News Entertainment. Aka kanya ndagira ngo mbabwire yuko udakoze subscribe kuri Bad News Entertainment kuri YouTube channel yacu, uracyahomba byinshi biriyo ukeneye kubona mu maso yawe. Aya basi, ariko ubundi gutanga umusada ugakora subscribe bigutwaye iki? Cyane ko amashyari yanyu nta ntazabageza. Yego ko do ukeneye amakuru ya showbiz, ukeneye udufilime nyarwanda, ukeneye udusobanuye, ukeneye buri makuru yose wifuza, ibyamamare byose, nta handi wabisanga ni kuri Bad News Entertainment. Niko bimeze. Reka mbahe gahunda. Bad News Entertainment kuri YouTube channel yacu. Aya, 孙安宁这样的人物， tangire hakuno, kadutangire mwihangane. 有孙安宁这样的人物存 吴小满不会有危险吧？ Ziyawe ari mu bibazo, ntabwo ubibona? Ajyanye na Cenge. Bad News Records. Sishaka intonganya za buri kanya. Yeah. Yirizariza ngo natinze gutaha. Oh no, sinatenguha amanika twarya nyagatigito amajoro mu mihanda dukwepera mu kavumo. Ibaze yama baby dusindana mu tubari uzayashaka zabagushije cyane nta gikwe niyo ndahiro izo shit z'amawedi zitera umunaniro nkorera kashi sinduhuka ariko nta gikwe mfite ipinda ryakwijyana ariko Ego ye. Nta gikwe mfite girlfriend kandi ndi bad boy sinadohoka ngo mbe snitch ku manika yanjye nta gikwe. Ubwo urasesagura kandi uwishe Iyi ntaririrwa. Decision is fantastic. We no care about bitch no more. We fall for life ntuzana iby'imikino. Tura bang bang ariko iby'igikwe.